Umwe yitwaga Renzaho. Tarisisi. Oya. Juvenali. Undi yari imfura cyane, undi akitwa Matayo Ngirumpatse. Nawe yari imfura cyane. Uyu wa muri Oya, wibivanga. Undi akitwaga Karama Juvenali. Ikiganiro numva kitari buze koroha. Aya ntabwo kiroroha cyane, urimo kucyoroshya, twavuze tutuje. Kuri kumbwira ngo sinze kuvanga abantu, kandi uri kuvuga izina umuntu akumva ararizi. Kubera ko ngaho bikore uko ugiye kuvuga rwose kika. Matayo Ngirumpatse ni uyu uzwi muri MRND cyangwa? Yego, ariko uko bamuvuga muri MRND ntabwo ari we, ya ntabwo ari we. So nicyo gituma nari ngo ntudushyire amazina kandi ntubivange. Kuko njyewe nzi mu mupira ayobora Kiyovu, yayoboye Kiyovu inshuro ebyiri. Hanyuma nkamumenyeye hambere muri turi batoya ari procureur, atajya kujya kuba aba ambasaderi. Procureur ni umushinjacyaha. Umushinjacyaha. Nkamumenya ari ambasaderi. Ndatangara cyane iyo bamuvuze ibyo nubwo bamuvuga. Hari abantu bagiye bagira verisiyo ebyiri mu buzima bwabo. Akabanza kuba intwari, nyuma Ariko ibyo ngibyo wabyigisha ababigishije ibyo ngibyo, kuko njye sindimo. Ntushobora kuba intwari ngo nyuma ugamburuke, ntabwo bibaho. Bibaho cyane. No, hari imyanya ibiri idasubira inyuma. Ushobora kuba umuntu ukabireka, ukaba inyamaswa. Yego, warabanje kuba umuntu. Ushobora kuba umugabo ukabireka, ukaba imbwa. Eh? Iyo wananiwe imihigo. Ariko ubupfura n'ubutwari ntibirekwa. Iyo kimwe muri icyo wagejejeho ikirenge, ntushobora gusubira inyuma, kuko bigoranye cyane kugira ngo ugereyo. Uzagenda uduha umwanya tugende Oya. rwose tubisobanure. Uvuga ngo uzabaha umwanya, we nushaka gufatirana aho ngaho tubyumvikaneho, kuko ntabwo twese dushobora kuvuga rumwe ku bintu birebana n'inkiko. No, ntabwo dushobora kuvuga rumwe ku bintu birebana na politike, kuko ibyo bahora bagira ni uko hagombye kuba des débats pluriels et contradictoires nyinshi kandi zivuguruzanya. Ako kari agaciyemo. Oya, ntabwo nkurekura, kuko turaganira rwose, ndaguhaye umwanya wowe noneho urasimbuka, kuko niba natwumva amenye ko hari Abanyarwanda bamuzi nk'imfura. Matayo Ngirumpatse. Yes. Ubundi hari n'abasesengura ubu ngubu bakavuga ko ibibazo Kiyovu ifite byaba biterwa nanone n'iryo zina. Rihe? Matayo Ngirumpatse. Ntabwo ari Muvoma. byo. Ntabwo biriya nibyo badutwerereye, kandi uko byaje turabizi. Abafite ntabwo ari kuri Matayo Ngirumpatse, ahubwo ni kuri Juvenal, ni Juvenal, kuri Renzaho. Renzaho Tarisisi. Itariki 19 z'ukwezi kwa gatatu 1993 hari inkubiri y'impinduka. Icyo gihe Kiyovu rero, MRND yashatse kwigarurira amakipe nka Rayon Sport, nka Kiyovu, nka Mukura. Kiyovu rero irananirana na Rayon Sport irananirana. Kugira ngo rero bashobore gucengera mu rubyiruko, sibyo? Ngira ngo bya Rayon Sport byo urabizi, na Habyarimana bakira Rebero, ashaka kubigarurira, avuga amagambo ntashaka gusubiramo. Kumena ruseke. Nabyo ariko biriya nakeka ko dukwiye kugira mu gihe cyo kurekura gatoya, kuko nawe yari umubyeyi. Urankurikira? Cyane. Urankurikira? Cyane. Kuko sinshaka ko hari undi bizitirirwa nka biriya, kuko ku muntu uzi ko byagenze n'iki, ntiwabihakana uko byagenze. Mu byo mu byabaye byahekuye ndimo, ariko nanone ngomba kugira ubupfura n'ubutwari byo kutavanga. Nta kintu kibi nko kujya hejuru y'amategeko, warangiza ugacira abandi urubanza uko ubyumva, wowe wishyize hejuru y'amategeko. Ni nabyo njye nita ubuterahamwe, l'esprit interahamwe. Ni abantu bishyize hejuru y'amategeko, buvuga ko bashobora gukora ibintu byose ntibakurikiranwe, barangiza bakiha gucira abandi imanza. Umuntu aragucira urubanza rwo gupfa, aragucira urubanza rwo kunyagwa, rwo kugira ikimuga. Rwo kugira ikimuga, rwo kugira ibyo kandi bifite nyirabyo. Aho rero ntabwo ndi buhatinde, n'ibyo nakubwiraga. Ariko nanone ntitwabicaho tutabivuze, kuko ni njye. Nabibayemo, ndabazi, baranzi, ni ukuri. Uranyumva? Yego. Ntuzabivanemo, ndabigusabye rwose, kuko warambwiye uti dutuje. Hari n'umwana wambajije icyo gihe ngo tubaze no ku byahise. Urabyanga. Oya, sinabyanze, narambwiye nti mumbwire icyo mushaka. Ubu noneho wabijyaho. Niba Paul Kagame yarayitanzeho urugero ko yari ahari, icyo batamubwiye ni uko kandi akaba yarihishaga nk'Umututsi, niba narumvise neza, ni uko iyo match kubera abasifuzi bane bari bayiyoboye, batatu bari Abatutsi. Ubwo se baba baramurushije ubutwarira? Baba baramurushije ubutwari? Oya, buriya. Iki? Oya, wihasimbuka. Baba baramurushije ubutwari kuko we yayirebye yububa yihisha. Hari aba arbitre central yari Umututsi, premier juge de touche yari Umututsi, deuxième juge de touche yari Umututsi, wari Umuhutu yari umusirikare w'umajida. Iyo ndayizi kuko nari mpari, nabaga i Butare icyo gihe. Ako ni keza cyane kuko uba ukabajije. Hari n'akandi yavuze, kuko turi bugaruke ku matora, ngo yaciye hariya ajya ku mugabo wari inshuti yanjye dayero, ngo baramwirukankana. Abajepe. Baramwirukankana. Twebwe rero icyo gihe ntabwo ntibatwirukankanaga, twari twarabyanze. Ariko hari ukumenyera ahantu, we yari mushyashya, yari umushyitsi. Ntabwo ariko wabishyira mu bigwi, ntabwo wabishyira mu bigwi ushaka ko abantu bagutora bose. Ibyo wabitorera umuntu koko? Ni ukuganira amateka, nawe bivuga ate ibyo aganira. Aya ntabwo ari amateka. Bivuga ati Ntimukwice ibyo Ikinyarwanda. aganira. Ntimukwice Ikinyarwanda. Amateka si ibyabaye. History, histoire ni ibyabaye. Iteka ni icyemezo cyafashwe n'umuntu. Buretse nkakubwira kiza gikiranura ikibazo cyari cyaraba, kikiranura burundu ikibazo cyari cyarabaye karande, niryo teka. Hanyuma byaba byinshi rero, sibyo, bikaba amateka. Amateka. Mbanze ikibuga nkinamo. Ntibyemewe na gato kugira gute? Ntibyemewe na gato kwitwaza ibikorwa by'abaturage kugira ngo bibahakishe. Ibikorwa ni ibyacu twese, ntabwo ari iby'umuntu umwe. Ntabwo rero bashobora no kubiduhakisha. Iyo bayita le principe de non appropriation. Ya PSD. Iyo ni iya PSD. PSD rero iraje irabasobanurira. Bakagira n'indi principe yitwa le principe de non discrimination. Kutavangura. Kutavangura niyo yaciye, biranditse ko amoko agomba gucibwa mu byangombwa byose by'akazi n'iby'intuzi. Umwuka mu irangamuntu. Yego cyane. Okay, aho wari ugeze muri politiki. Nari ndani rero, noneho jenoside ibaye. Jenoside yakorewe Abatutsi. Jenoside nako mahano yabaye, amahano ndengakamere yabaye mu Rwanda. Jenoside yakorewe Abatutsi. Oya, ayo magambo ntazi icyo avuga, nibyo tuza kugeraho, nacyo cyatumye nshaka kwiyamamaza. Oya, ariko iyo ibintu biri mu itegeko, twirinde nanone ku S'il vous plaît. kujya hirya. Ntabwo ndakubwira Ikinyarwanda. Nusanga bidahura n'ibyo utekereza wowe, unkosore, ushyiremo ibyawe, ariko ntubimvugishe ngewe. Singutamika amagambo. Ntuyankamike, ntibyakunda. Uranyumva? Yego. Ngewe mvuga amahano ndengakamere yo muri 94, kandi mfite impamvu yabyo. Andi magambo ntumva sinjya ntinyuka kuyakoresha. Ngenda yakoresha. Wowe uyakoresha. Yego. Hanyuma rero Birabaye. Birabaye. FPR Noneho irayihagaritse. nyuma yaho habaye itangazo rikomeye cyane ya FPR. Ha? Yego. Ndakeka ari itariki 17. Z'ukwa karindwi. Eh? Z'ukwa karindwi. Z'ukwa karindwi. 94. 94, ivuga ko amashyaka, imyanya y'amashyaka yagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi. jenoside, sibyo? Yego. Igomba kuko rero watsinze urugamba bagomba kwitwara. Ubwo ni ukuvuga imyanya ya MRND 11, imyanya y'ubushyaka bwari bushamikiye kuri MRND, urumva ko yose bayitwara. Ntabwo Muri iryo tangazo yahawe abasirikare iyo myanya. Oya, si abasirikare gusa, uretse kumva uko byagenze. Noneho umugabo nubaha cyane, mfata nk'intwari, twari dukwiye kugarukaho mu mateka, ni uwitwa Twagiramungu Faustin. Yarabyanze, niwe wenyine muri uru Rwanda wanze iby'iryo tangazo. Aravuga ati: "Ntabwo abasirikare bajya mu nteko, ntibibaho." Aravuga ati: "Ntabwo iyo myanya mwayitwara, turayisaranganya." Aravuga ati: "Na premier ministre ntabwo agomba kuripotinga kwa perezida, ni nominatif, ni ishyaka rimushyiraho." Niko byaba byanditse mu masezerano ya Arusha. Nicyo cyatumye PSD, PR, FPR, MDR banganya imyanya mu nteko. Yego, byari byanditsemo. Noneho hari amashyaka matoya, za PDC, za PDI, agenda agira imyanya mike. Nayo yanditse mu nteko. Nayo yanditse. Yanditse mu masezerano ya Arusha. Mu kwa 12. Ariko iyo débat Twagiramungu yayigize Muri icyo gihe hagati ya 17 na 19. Muri iyo minsi 2. 17 z'ukwa karindwi FPR yasohoye itangazo. Urarifite, ndakeka ko urifite. Utarifite waba uri civil. Ubundi ni itangazo abakurikirana bavuga ko nyine nyuma yo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi, u Rwanda rwagenderaga ku itegeko nshinga ryari rihari, Niza n'ibyo ngibyo. ku masezerano ya Arusha no kuri iryo tangazo. Habaye Byari iryo ibintu tangazo. bitatu. Aho iryo tangazo ryarikubiraga. Iryo tangazo hehe? Yavuga ngo imyanya yose bayitware. Iyo utsinze intambara se. Banashyiramo akantu gakomeye cyane n'ubu ngubu abantu batagarukaho, ko amashyaka asigaye atagomba kugira umwanya yabona kuko yacitse imitwe. Ako kantu aba analystes n'abandi baragasimbuka, none bamara kubyemera. Tuzaganira byinshi. Birahari, ariko noneho ngira Imana kuko ubu dushobora kubivugana, nta kiruta inka arahari. Nagize ibyago Twagiramungu yitaba Imana yakabyara, yari umuntu w'umugabo cyane kandi ari umuntu w'imfura. Ariko nabo uvuga, uyu bavuze abaye minisitiri w'intebe nawe arahari. Bamurekezi. Bamurekezi n'abandi benshi barahari. Ariko bamurekezi batandukanye na ba nta kiruta inka, nabo tuzabiganira. Ariko nyine baratandukanye. Nta kiruta inka yari muri lignée, ku ruhererekane rw'umurage wa PSD. Bariya bari muri lignée nshya y'uruhererekane rw'abahashyi.